ubyizi igakura baravuze ngo ntizizakura ifata umupfakazi ikamubwira ngo humura ndi umurengezi w'abapfaka ifata abatarize ikabwira ngo namwe muhumure umwuka wera azabazaho nibwo muzaba abagabo Ezekiel aravuga ngo ni wowe ubizi For lemon side, Hamunu no Muzubuzibabga, Hanuzi Gerabumena, Easy Tangiroga, Ikamenyani Heres, Nizukuzava, Herutsekugira Yeremianguich, Yamugango Nakuremi. Nakumenye ntarakurema utari waba n'urusoro mu nda y'ababyeyi mu yandi magambo nyina wa Yeremiya na se wa Yeremiya umwe atarabwira undi ngo sheri undi atarabwira undi ngo shu Yeremiya yari mu bitekerezo by'ima nyumba cha mu yandi magambo burya nico catumye Yeremiya adapfa ari kuvuka ibyo kumwica byo byari bihari abandi bana baguye nawe yari kuhagwa impamvu ni Yeremiya nuko yavutse ari mu bitekerezo byima tuve kuri Yeremiya tuje kuri nyirapasi kuri kubabwiriza bwa ngo nyina wa nyirapasi na se wa nyirapasi umwe atari yabwira undi ngo hani I love you. Umwe atari yabibwira undi nyirapasika nari mu bitekerezo byima niyo mpamvu ntaguye aho abanzi bari bashaka ko nawe nuko bujya ibyo kutwica birahari ariko hejuru yabyo hari Imana ishoboye ndanezerewe rero kimara kubona ubutumire bwanyu naranezerewe cyane ko nahamagariwe gukorera Imana nyakubaho mushumba mbashimiye ikaze mwaduhaye kandi nanjye ndaribifurije mu bwami bwo mwijuru ndafite intasho zano nshya atandukanye ku bwo mwihariko umutware azikonje hano yambwiye ngo mbasuhuze mwakirizo ntasho z'umutware munyemerere turambure bibiliya zacu dusome ijambo Imana ishize ku mutima wanjye tugiye kuganira turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel ibice 37 turasoma umurongo wa gatatu igitabo cy'umuhanuzi Ezekiel ibice 37 umurongo wa gatatu Haleluya Abafite Bibiliya imeze nk'iyanjye ni page 88 Aravuze ngo maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese amagufa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami witeka ni wowe ubizi reka dusubiremo Aravuze ngo maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese amagufa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami witeka ni wowe ubizi mwakire neza ijambo ry'Imana bazaniye ijambo Imana ishize ku mutima maze iminsi mfite ubutumire bwanyu narasenze Imana impira ijambo ngo ari ryo mbazanira rifite isanganyamatsiko igira iti baho ni ijambo rigufi uwo muri kumwe mundebere mu maso mumbwire ngo Imana iravuze ngo baho amen muri uyu mugoroba Imana ivuganye natwe inyuriye mu ijambo ryayo iravuze ngo baho Tugiye kuvuga gatoya ku neza y'Imana kandi kuvuga ku neza y'Imana ntabwo birangora kuko natwe ubwacu turi ibihamya aba bantu ziko batanyumvise ati nari mvuze ngo tugiye kuganira ku neza y'Imana kandi
kuvuga ku neza yima ntabwo biraza kungora kuko natwe ubwacu turi ibihamya ndashimira imana ifata ibitariho ikabihindura kubaho ndashimira imana ikura ibishoboka mu bitari kuzashoboka ndashimira imana ifata ibitagira ishusho ikabiha ishusho nibipfuye imana irabizura mu yandi magambo hejuru y'imbaraga zima nta zindi imbaraga zihari uvuge ngo amen ubu ni ubuzima bw'abisiraheli uyu ni umuhanuzi ezekiyeli ni umuhanuzi nkunda uyu muhanuzi ezekiyeli ari mu bahanuzi bakuru icyiza cy'uyu muhanuzi yahanuraga nk'uko ategetswe imana ishimwe dufite abahanuzi bahanura badategetswe ariko uyu ezekiyeli yahanuraga nk'uko ategetswe mu yandi magambo yayoborwaga n'umwuka w'imana kandi umwanditsi aherutse kwandika ngo abayoborwa n'umwuka w'imana aba bose ni bo bana b'imana muvuge ngo amen hanyuma rero aha muri iri yerekwa imana yari iri kumwereka ubuzima bw'abayisiraheli ubuhanuzi cyangwa se iri yerekwa ezekiyeli yaribonye mu gihe kigoye mu gihe abisiraheli bari bagowe nta byiringiro ariko ngo umunsi umwe umwuka w'ima amanuka na ezekiyeli amujyana mu kibaya iki kibaya ngo cyari cyuzuye amagufa nasomye nsanga ngo aya magufa yari yarumye kandi aya magufa ngo yari yaratatanye ariko yuzuye ikibaya ezekiyeli rero yumva ijwi rimubwiye ngo ezekiyeli urabona aya magufa ukurikije ukuntu yumagatanye ukurikije ukuntu utamenya ngo iri gufa ryari iry'inka ryari iry'ihene ryari iry'urukwavu aya magufa urabona yabasha kuba mazima umva ukuntu ezekiyeli yarasubije ngo mwami witeka ni wowe ubizi kubera iki aya magufa aje kuba aya magufa ezekiyeli ntiyarahari ntiyanabigizemo uruhare mu yandi magambo yasubije ashingiye ko n'ubundi imbaraga zima nta wapfa kuzimenya atazimenegeshejwe n'ima abwira uwiteka ngo ni wowe uri ni wowe uzi itangiriro ry'aya magufa ni wowe uzi icyayagize aya magufa njenjeje ubundi njye ndeba kubiboneka njyewe ndeba kubizaranye ariko wowe ufite no mani ishimwe ukamenya n'ibye ni wowe wamenya icyaya magufa uyu mugabo ndamukunda kubera iki mpamvu yavuze ngo ni wowe ubizi yafashe agaciro imbaraga imana k'imbaraga imana yacu ifite ahubwo ateye ni amagufa ariko imana irusha agaciro aya magufa ahubwo ateye ni amagufa ariko uburemere bwo gukora kw'imana busumba aya magufa arebye amagufa ahaye agaciro no gukora kw'imana asanga amagufa ntabwo akomeye ahubwo hakomeye imana ishobora byo aravuga ngo aya magufa ni amagufa ariko hejuru y'aya magufa hakomeye imbaraga zima irari imfubyi zigakura baravuze ngo ntizizakura ifata umupfakazi ikamubwira ngo humura ni umurengezi w'abapfaka ifata abatarize ikababwira ngo namwe muhumure umwuka wera azabazaho nibwo muzaba abagabo ezekiyeli aravuga ngo ni wowe ubizi foremoni sayidi nta muntu n'umwe uzi ubuzima bwawe nta n'uzigera bumenya izi itangiriro ryawe ikamenya n'iherezo n'izi uko uzabaho iherutse kubwira yeremiya ngo iki yaramubwiye ngo nakuremye nakumenye ntarakurema utari waba n'urusoro mu nda y'ababyeyi mu yandi magambo nyina wa yeremiya na se wa yeremiya umwe atarabwira undi ngo sheri undi atarabwira undi ngo shu
Yeremiya yari mu bitekerezo by'Ima. Nyumba cha muyandi maga burya nico cyatumye Yeremiya adapfa ari kuvuka ibyo kumwica byo byari bihari abandi bana baguye nawe yari kuhagwa impamvu ni Yeremiya nuko yavutse ari mu bitekerezo by'Ima. Tuve kuri Yeremiya tuje kuri nyirapasi kuri kubabwiriza bwa ngo nyina wa nyirapasi na se wa nyirapasi umwe atari yabwira undi ngo hani. Tari yamubwira ngo I love you bivuze neza ra ntabwo nzi igifaransa ne I love you umwe atari yabibwira undi nyirapasika nari mu bitekerezo by'Ima. Niyo mpamvu ntaguye aho abanzi bari bashaka ko nawe nuko bujya ibyo kutwica birahari ariko hejuru yabyo hari Imana ishoboye. Yeremiya ati ni wowe ubizi wowe ufata abatagira agaciro ukabaha agaciro aya magufa si ni ikibazo ni wowe ubizi sinabimenya kuko aya magufa kuba gutya si njye wabigizemo uruhare sinabimenya. Hezekiya aravuga tumba rero aya magufa ni amagufa ariko imbaraga z'Imana zirusha agaciro amagufa akurura imbaraga z'Ima arebye amagufa asanga amagufa ni ubusa igikomeye ni Imana irema ibitariho bikabaho ngo aravuga ngo mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Imana iramubwira ngo ubwo ngiriye icyizere ukomeje gushigikira imbaraga za niba hari ikintu Imana ikunda ikunda icyubahiro kuko niyo abantu bashaka kukiyambura ubwayo ishoboye kucishakira. Hari abantu nka batatu banyumvise nubwo Imana abantu bashaka kukiyambura ubwayo ishoboye kucisha yabwiye toisin a hold I close herutse kubwira Yesaya iramubwira ngo Yesa kubwanje nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa yewe n'icyubahiro cyane ntabwo nzagiha. Ezekiyeli Imana iramubwira ngo upfa kuba umenye ko ari njyewe urusha agaciro aya magufa ngaho yahanurire. Haleluya ngaho hanura. Ezekiyeli atubwi ivuze nange reka mvuge abari nyeganyeje ati wi yemwe mwa magufa yumye mwe amagufa gati karame iyi dutegetse turahanura mureke mbabwira akantu karyoshe mureke mbabwira akantu karyoshe ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe ntabwo munyumvise dikambi subiremo ntabwo dutanga ico dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe. Ejo bundi Petero na Yohana se bageze ku rusengero byagenze gute ngo bari bavuye mu cumba cokora ngo bari buzuye umwuka wera kuko Yesu yaramaze kubabwira ngo umwuka nabamanukira nibwo muzaba bagabo bo kumpamya noneho batahana aya makuru buzuye umwuka wera ngo berekeza ku rusengero. Ku rusengero hari ikirema iki kirema muri teoloji bavuga ko cyitwaga Eneria. Eneria nubundi mu yandi magambo birasobanura ngo nutujuje mbese ni umuntu utujuje ingingo hanyuma iki kirema ngo kirigwaga kiri gusabiriza hanyuma kandi iki kirema ngo cyari umutwaro ku bantu bari baturanye nacyo. Umuntu wese wari uturanye na Eneria yajaga gukora ubuye abanje yamwikorera akamugeza aho asabiriza. Umuntu aje gucuruza miti akabanza yikorera Eneria akamugeza aharirwa ari gusabiriza mbese Eneria yari umutwaro ku baturanyi bigera igihe abikibazo. Umuntu yaje gucuruza imyenda yataha adacuruje ati aho byapfiriye ndahazi nuko nabyutse ndikorera Eneria. Umuntu yaje kumotara yataha akorera amafaranga make ati ndabiza aho byapfiriye nabyutse ndikorera cya gihanya nubwo ngo Eneria mu mutwaro ari ku munsi umwe bamuzanye ku rusengero Petero na Yohana
ngo bavuye ku rusengero bari buzuye umwuka we kuko bari bamaranye iminsi hayigrone sayigreneta ubuhanuzi buvuga ngo muzakora n'ibyo Yesu atakoze hanyuma berekeza ku rusengero bahingutse ku rusengero Eneriya aba yababonye abona ngo bambaye neza aravuga tumva najaga ndasaba ibiceri ngiye gusaba inoti aba bagabo ngo bari bambaye neza buriya hari umudayimoni wicwa no kwambara neza umudayimoni witwa gasuzuguro iyo wambaye ibaze umwica utavuze indimi ngo bari bambaye amakoti adodeshejwe mu bwoya bw'ingamiye muhani magambo yari amakoti y'igifungo kimwe ngo bahinguke nari yatenejaga ndasaba ibicera ubu ndasaba amadolari ngo kibabonye kiraba kiti mumfungurire Petero ari umugabo Yohana ari umusore kandi mu muco w'Abayuda nta musore wari wemerewe kuga mbere y'umugabo ariko turashimira Yesu ibyo byose yabikuyeho ubu n'abagore dufite ijambo mukomere Yesu amashi Yohana abwira Petero ati niko Petero ntabwo uri kureba ko ikirema kiri kudusaba kandi uziko turi basakintu saki bivuze neza ra uziko turi basakintu dore iki kirema kiri kudusaba none bigende bite Petero abwira Yohana tumva tuvuye hamwe n'umugabo ufite imbaraga kandi amasezerano tuyibitseho haleluya ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe kuba ntafite imodoka si ikibazo naguhanurira Imana ikayiguha kubera iki narabisigiwe kuba ntarara muri etaje si ikibazo naguhanurira Imana ikaguha etaje kubera iki nibyo twasigiwe haleluya Petero yitegereza ikirema arakibwira ati feza ni zahabu ntazo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu haguruka ngo akora ku mwuka wera gake ajugunya ku kirema ikirema kiterera hejuru ngo gishimima mu yandi magambo kiravuga ngo nubwo mutampaye amadolari ubwo mbaye muzima naje kuyakorera muri Congo burya ubuzima ubufite wakorera amadolari ariko amadolari ntaza n'ubuzima Imana ishimwe ubuzima buzana amadolari ariko amadolari ntiyazana ubuzima turashimira Imana yaduhaye umwuka wera umwuka wera umwuka wera seodato isne atanga ubwenge ariko ubwenge ntibuzana umwuka muranyumvise nari ndi ku ijambo rivuga ngo ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe uvuge ngo amen Ezekiyeli Imana yamubwira ngo ngaho hanura mu yandi magambo iyo ugiriye Imana icyizere ukora nibyo utaruzi kuzashobora gukora iyi Imana iyo uyigiriye icize igukoresha ibyananiye abandi aho abandi baguye wowe urahasimbuka aho abandi baguye uhanyura we kubera ko iri muri twe iruta ibiduteye ubwo Ezekiyeli avuga ati yamwe mwamagufa mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka amagufa ngo abagize amatwi igufa ngo riraza rikajya risanga irindi ryaryo haleluya haleluya igufa ry'inono rigaturukira ariko ati nyiribiremwa aravuze rikaza rigasanga iry'irindi nono iryo kuboko rikaza riti numvisha ijwi rikaza ngo rigasanga iryo kuboko hanyuma ngo aya magufa yose araterana igufa risanga irindi ryaryo ako kanya ngo imitsi iraza ako kanya ngo uruhu ruraza umva ikibazo cyari gisigaye ngo bihita bibimira Ezekiyeli ati kwa jina na Yesu ibi kandi byo biragenda bite humanity ndacashoboye gukora Ezekiyeli atari ko nubundi si ubwa mbere wiyerekana haleluya ahita aririmba ati by'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri hanyuma Ezekiyeli hati ko bibaye imirambo umviye Imana yokabyara naringize ngo nkubwire ngo iyakoze bya bindi
nibingi bishoboye kubikora ibyo biguteye ubwoba si kibazo hejuru yabyo hari imana ibirusha amaboko murebe hano haleluya ikigeragezo ufite uyu munsi ciguca intege iyagufashije kurwana cyakinduka kinesha nico uyu munsi iracyashoboye haleluya burya ikigeragezo cyose kigira kirumuna cyacu kandi ikigeragezo kigira gikuru cyacu icyo warwanye nacyo cyagihe ni gikuru ikiri kuza uyu munsi ni kirumuna cy'icyo warwanye nacyo iyagushoboje kunesha cya kindi iraje igufasha no kunesha kirumuna cya iyakurinze kugwa mu maboko y'abanzi bawe ishoboye no kukurindira kuri moto wirirwaho iyakurinze uri kuvuka ntugwe mu matako y'ababyeyi uyu munsi wa none iracyashoboye kukurinda Ezekiyeli ngo biba bibaye imirambo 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 kandi burya umurambo ntumenya ko ari umurambo ahubwo umenwa n'abazima Ezekiyeli ati dore bibaye imirambo ariko iyi mana ndayishimiye ngwirongerera amubwira ngo hanurire umuyaga mana ishimwe hanura umuyaga uve mu birere bine Ezekiyeli ngo arongera arahanura umuyaga uramwumvira umuyaga uza uri kwirukanka ngo winjira muri ya mirambo haleluya imirambo ngo itangira kunyeganyega iyi mana yaduhamagaye ifite imbaraga muyigirire icyizere va ku giti dore umuntu imana irashoboye imana izi kurema ibitariho bikabaho imana izuri byari bipfuye imana irema amasoka hari agasi imana ikomeza abari bacitse intege imana izi gushyigikira uwari urangiye mu nyemerere mu ntiza amaboko tuyikomera amashyi ngo imirambo itangira kunyeganyega haleluya ngo irahaguruka imana ishimwe icyanejeje ngo ihita yirema mu inteko amen amen ihita yiremamo inteko mu yandi magambo imana izi gushira ikintu mu mwanya wacyo ibyo ubona wowe udashoboye iyaguhamagayira bishoboye burya twe n'ubundi ntaco dushoboye dushobozwa byose na Kristo kuko ni wuduha imbaraga imana ishimwe ngo zihita zirema mu inteko mu yandi magambo imirambo ntiyabikibaye imirambo ngo ihinduke abantu bazima bahita bibwiriza biremamo inteko iyi imana yantumye irambwiye ngo nkubwire ngo ngere uyigirire icyizere nakuza n'ijambo rivuga ngo baho ongera ubeho kangasubiremo iri jambo riravuze ngo ongera ubeho haizo ne mbere yo kwiheba mbere yo gusuhuza umutima mbere yo kubona ko birangiye imana ifite imbaraga ziruta ibyo ubona bikwigizeho ibinyembaraga imana izaho igufa ryawe riri umaze iminsi usenga ukabona ntabwo uri gusubizwa Satana akaguca intege akakubwira ngo ariko uri kona ubuzima butarangiye kuzana ijambo rivuga ngo iravuze ngo ngere ubeho Imana itunga umuntu baravuze ko birangiye iguha kubaho akazi gahagaze irengera abafite akazi ikarengera n'abadafite akazi ja mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana ibice bitanu urahasanga umurwayi ngo wari umaze imyaka 38 bibiri muvugaho iki uyu murwayi yari amaze igihe imyaka 38 arwa nta muntu yagiraga bari baramurambiwe igihe cyose ngo amazi yihinduriza kuko rimwe na rimwe nibwo marayika yaza ngo amazi yakwihinduriza abafite aba bagatanguranwa ngo bakabajugunyamo kandi iyo ugiye mu isezerano ryake rwa ngo uyu marayika wazaga ni Yesu ariko Yesu yazaga
mwibanga kuko igihe cyo cyo gukora ku mugaragaro kitari cyakagera ngo yasaga rimwe na rimwe akazira muri marayika ariko ngo umunsi umwe imyaka 38 irangiye Yesu noneho igihe cyo gukora ku mugaragaro cyari cyarageze kuko iyo ugiye muri teoloje usanga uyu murwayi imyaka yaramaze arwaye iruta Yesu kuko Yesu yamaze ku isi imyaka 33 n'amezi 6 mu yandi magambo Yesu yamaze ku isi imyaka 33 n'igice yakoze imyaka 3 ku mugaragaro imyaka 30 ntabwo yakoraga ku mugaragaro byakoraga bikoraga rwihishwe hanyuma ibyo yakoze ku mugaragaro yabikoze afite imyaka 33 ubwo yabikoze imyaka 3 kandi imyaka 3 yasobanuraga iki nubundi ngo tuzamara imyaka 3 turi guhanagurwa amarira twongera tumara imyaka 3 hari gupimwa imirimo myiza twakoze Imana ishimwe hanyuma rero uyu murwayi yarwaye Yesu aza mwibanga ariko nubwo Yesu yazaga mwibanga ku myaka 38 agira amahirwe Yesu yakoraga ku mugaragaro Yesu ngo araza ageze ku kidendezi cyabaga hamabaraza ta dufite iminota mike kandi ngiye gusoza aya mabaraza atanu afite icyo asobanura ibyishiro 5 by'ubudehe hanyuma muri gufashwa uyu murwayi kubera atagiraga bo kumujugunya we yari ari ku irembo ry'abahanya batagira ababwira ngo uzatabarwa bati wowe uri nyagupfa ariko icyo nkundira Yesu aje ku kidendezi aza ku irembo rya 5 ry'abahanya haleluya mu yandi magambo ubuzima urimo ntibukuraho ineza y'Imana no muri bwo ineza y'Imana muzahura ubuzima bukakaye ntabwo bukuraho ineza y'Imana no muri bwo ineza y'Imana isanga umuntu w'ima agatabarwa babire Yesu araza hera ku iryo rembo rya 5 araza gera ku murwayi ati we kuri hano murwayi ati nyine urabona Yesu ati urashaka gukira soma bibiliya umurwayi ntabwo amubwiye ngo ndashaka gukira ahubwo aramubwiye ati urabona njyewe simfite Yesu amaje ati niko urashaka gukira umurwayi aramubwiye ati urumva njye simfite Yesu ati sinkubajije abantu mu yandi magambo iyo utinze mu kigeragezo ntabwo uba ukivuga ikigeragezo ahubwo ureba ku bantu ariko reka nkubwire hirya yo kugeragezwa hari Imana idutabara urabona simfite abantu Yesu ati abantu mbarusha agaciro iyo mfite uba ufite abantu murwayi ati ngo iki Yesu ati mbwira urashaka gukira umurwayi ati nyine yamazi yihindurije Yesu ati iby'amazi biveho rero ntitaye kurajya mu mazi byuka wikorera uburiri bwawe ngiye kuvuga akantu karyoshe ndashimira Yesu dutabara atarebye ku myaka twanyuzemo y'umubabaro ndashimira Yesu utareba ku myaka y'umubabaro ahubwo aho muhuriye amateka arahinduka hanyuma rero mureke dusoze ndi kubabwira ngo ubutabazi bw'Imana buracyariho ineza y'Imana si ya none ahubwo irasanzwe iyagutabaye uri muto ishobora kugutabara ukiri umusore iyagutabaye utaravuka ukiri urusoro ishobora kugutabara warabyaye ineza y'Imana si ya none ahubwo irasanzwe mureke tugarurire Imana yacu icizere mwakire kubaho mu izina rya Yesu munyemerere duhaguruke munyemerere duhaguruke umaze igihe uri kubona bicitse turi mu gihe gikakaye turi mu gihe kigoye turi mu gihe Satani ari kumenagura imbaraga z'abera uko bitekereza siko bigenda uko byifuza usanga byahindutse ariko nkuzaniye ubuhanuzi mvuga ngo ibyawe Imana izaho biherereye uziko mutanyumvise di nzanye ubuhanuzi buvuga ngo ibyawe Imana izaho biherereye tu
ugiye kubwira Imana ngo ni wowe ubizi abakubeshe ngo hari icyo bakora ku buzima bwawe ntacyo bashobora Imana niyibizi va ku bandu wivuga ngo baranyanze wivuga ngo ntibasuye uvuga ngo ntibanteje inkunga wivuga ngo banze kuntera inkunga Imana niyize ubuzima bwawe burya abantu ntabwo babimenya impamvu Ezekiyeli yavuze ngo ni wowe ubizi ni uko atazi kuremwa kwayo magufa nta nubwo azi ukuntu byagenze ariko Imana twaje gusenga ifite ubuzima bw'ibihumeka byose mu kiganza cyawe mureke tuyibwire ngo ni wowe ubizi kuzana ubuhanuzi buvuga ngo ongera kongera kuba akira kongera kubaho sone das haleluya toyisine ibyo ubona byatatanye Imana izaho biherereye igufa risanga irindi ryaryo amen amen imitsi ijyaho uruhu rurorosa mu yandi magambo ikugarutseho igarura n'ibyari byaratakaye ikugarutseho ikurema bundi bushaka mureke twakire kongera kuremwa mu izina rya Yesu ubuzima urimo si ikibazo akira ubundi buzima aho warucika intege akira imbaraga aho warunaniriwe Imana iravuze ngo akira ubuzima burambye data mu izina rya Yesu wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera ufite ubuzima bw'ibihumeka byose ufite none ukagira n'ejo urambwiye ngo aba bantu nimbabwire ngo bakire kubaho misi gitatanya ubuzima bwacu tujya duhura n'ibiduca intege amajwi menshi adusakuriza toyizine ho eri ni saglone tavenance genishisimando erikafone somine saglone tae I grow in a tice. Ni wa ufite ububasha bwo guhamagara ya magufa. Ni wa ufite ububasha bwo kongera kubaka abantu bawe. Ni wa ufite ububasha bwo kongera gusana ibyo umwanzi yaseye. Twongeye kukugirira icyizere. Ni wa uvuze ngo nitubeho. Twakiye kongera kubaho. Twakiye kongera gusuzugura ibyadusuzuguye. Ah! Twese twakiye kubaho. Tugukomeye mu mashi tukuvugirije imundu ntabwo uzabura icyubahiro twateranye tuzabura amashabagabo bateranye tuzabura abakuvuga neza abagore twateranye twakiye ubuzima uduhaye twakiye kugira neza kwawe twakiye ibyacu mwanzi yari yaratatanije ubu bwari ubuzima bw'abisiraheli wagaragazaga kuzongera kububaka nubwo bari baratatanye bakajya mu bihugu bitandukanye wongeye kurinda isezerano ubagarura mu gihugu bahindura ubwoko bukomeye bivuze ngo ibyacu ntuzabinanirwa ushoboye kongera kubyubaka kandi bigakomera tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu rakabyara ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen.